Nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu ubuntu n'amahoro Imana itangira ubuntu ibyo Imana iha abayizera bose ikomeze bigurire mu mitima yacu twebwe abizeye Yesu Kristo twebwe abemeye gukurikira Yesu Kristo aho ajya hose muri aka kanya keza tugiye kurebera hamwe amagambo avuga ku guhumurizwa n'Imana guhumurizwa na Yesu nyamara tureba n'icyo Yesu atubwira gutinya. Yesu aheshi muri Bibiliya ntabwo amasomo yose turi buyasome uzasanga abwira abantu ati mwitinya. Mwitinya kuko ndi kumwe namwe. Ni ukuvuga ngo igihe cyose waba utari kumwe nawe gutinya ugomba guhora n'ubwoba ugomba guhora uri mu gutinya nyine. Ariko Yesu iyaje ikimwe cyo yirukana kimwe cyo agukuraho ni ugutinya. Niryo jambo rya mbere yabwiraga abantu bose yabwiraga ngo mwitinye. Ndetse tubona ko nyuma y'uko azutse iyo yazaga buri gihe umwuka wera ataraza aje mu ntumwa ze kuzihumuriza kuko hari byinshi byari biteye ubwoba mu isi. Hari byinshi cyane byatumaga intumwa zikomeza kugira ubwoba hanyuma y'uko yari yasuhuse ariko ataragaruka ku munsi wa Pentecote. Tubona yuko buri gihe uko yazaga akababwira ngo amahoro abane namwe. Sibyo? Akaza akabanza agatanga umutuzo n'umutekano. Presence ya Yesu rero icya mbere kiyiranga kizakubwira ko ari Yesu mwahuye koko abanza gukuraho ikintu cyose kigutinyisha abanza kumaramo ubwoba akakumaramo ikintu cyose gituma wumva udatekanye muri wowe nyamara hari icyo yavuze dukwiriye gutinya icyo yavuze dukwiriye gutinya tukibona muri Luka igice cya 12 icyo dukwiriye gutinya cyangwa abo dukwiriye gutinya Luka igice cya 12 bihuse Luka igice cya 12 nduvuga ngo igice cya 12 umutwe w'amagambo uravuga ngo twe gutinya abantu mu byo tutagomba gutinya abakiriye Yesu w'ukuri Yesu w'ukuri kuko Yesu w'igicupuri ni na beshi ni beshi cyane nkuko yari yabwiye abigishwa be muri Matayo igice cya 24 yari yababwiye ngo mwirinde hatagira ubayobye kandi ntimuhagarike imitima yanyu. Ni ukuvuga ngo uyobya ni umuntu utuma abantu bahagarika umutima ni umuntu ndetse mu byahishuwe baravuga niyo bavuga uriya mubare 666 baravuga ngo ubisoma byitondere kuko uwo ni umubare w'umuntu. Ibyo ni ibintu biteye ubwoba byo mu isi ariko Yesu Kristo iyo umaze kumwakira mu mutima wawe iyo uri kumwe nawe arakubwira ngo witinya aguha ihumure ryose aguha garanti yuko ibyo byose nta na kimwe gishobora kugira icyo kigutwara kuko muri kumwe. Ntabwo ntacyo byagutwara ahubwo ntacyo byagutwara kubera ko muri kumwe. Iyo muri kumwe nta akumara ubwoba kuko we yarabinesheje. Rero aratangira ati muri icyo gihe igice cya 12 nyine cya Rukajya aratangira havuga ngo muri icyo gihe abantu ibihumbi byinshi bateraniraho ari ndetse bigezaho
bakandagirana. Nuko abwira abigishwa be ati, mubanza mwirinde umusemburo w'abafarisayo. Niwo buryarya. Abafarisayo kuri ino cano yacu tubafata nk'abanyedini. Nibo bahagarariye idini. Nibo bahagarariye abanyamadini. Mu gihe cya Yesu muri iki gihe ino nkuru irimo kuvugwa n'uvuga ngo abafarisayo n'iryo ryari idini ryari rikomeye ku isi y'icyo gihe. Babandi b'abanyamategeko, babandi b'abanyamihango, babandi baba mu bintu bya rutine bitarangira. Babandi bafite akarimi keza, babandi bafite amagambo meza, ariko atari amagambo y'ubugingo. Kuko Kristo niwe ubwe yarivugira rwa ngo amagambo babwira niyo bugingo. Ndetse ahandi yageze aravuga ati, murondora mu byanditswe. Kuko muzi uko byo bimpamya. Ariko mwanze kuza aho ndi, ngombaho ubugingo. Abanyedini ni babandi nyine bafite ibintu byose by'ibihimbano. Bavuga ibintu byiza gusa. Ariko ibyo bavuga bitandukanye n'ibyo bakora. Nibo bafarisayo. Nibo banyedini. Babandi bose bavuga ibitandukanye n'ibyo bakora. Bakora ibitandukanye n'ibyo bavuga. Nibo Yesu abwira, ndumva ari muri Yohani 5. Yohani 5. Abanyedini babandi bafite ishyaka, bafashe ibintu byose bakavuga ko ngo barimo gukorera Imana. Nyamara Yesu yaravuze yuko umurimo w'Imana ari ukwizera uwo yatumye. Umurimo w'Imana ni ukwizera uwo yatumye. Icyo dufite, icyo responsabilite cyangwa se devoir dufite ku Mana ni ukwizera, ni ukwizera Kristo. Gusa ibindi byose abantu bavuga ko ari umurimo w'Imana baba barimo kubeshyera Imana. Ni babandi nyine bamaze kuyoboka inzira y'irimbukiro, nyamara bakagenda babeshya abantu yuko ngo barimo kujya mu ijuru. Wanareba mu by'ukuri, wanakumva amasengesho yabo, ukumva ni amasengesho yuzuye gushidikanya. Ni amasengesho agaragaza yuko iby'ubugingo n'iby'ijuru biri kure yabo. Kuko baracyabyifuza. Baracyifuza Imana, baracyifuza Umwuka Wera, baracyifuza ubuntu bw'Imana. Kandi Imana amaze kutugirira ubuntu kera twese hatavuyemo n'umwe. Baracyifuza gucungurwa. Kandi twacunguwe kera hatavuyemo n'umwe. Baracyifuza ubugingo buhoraho. Nyamara dufite ubugingo buhoraho muri Kristo Yesu. Bibiliya ibisobanura neza. Dufite ubugingo buhoraho muri Kristo Yesu. Rero ahangaha turimuze gusubira muri kiriya gice nyine twari turimo, cyabo dukwiriye kuba dutinya. Aho Yesu avuga ko dukwiriye gutinya, tudakwiriye gutinya nako, uretse ko ahita anavuga icyo dukwiriye gutinya. Akavuga ngo muri Yohana 5, nushaka uhere ku murongo. Uhere ku murongo wa 36. Aravuga ngo, ariko mfite ibimpamya biruta ibya Yohana. Kuko imirimo Data yampaye ngo gisohoze, iyo mirimo nkora ariyo impamya ubwayo yuko Data ari we wantumye. Umurimo wa Data wose, umurimo w'Imana wose wakozwe na Kristo. Uwo murimo nta wundi. Harabo uzasanga bavuga ngo barimo barabyinira Imana, ntabwo Imana ibyinirwa. Biriya ni imico yo mu bigirwamana y'abantu basenga ibigirwamana. Imana babyinira. Imana babyinira. Imana baha ibintu runaka. Imana ifite ibindi bintu ikeneye ku bantu. Imana idashobora kugira ikindi ikora abantu batagize icyo bakora. Ni ikigirwamana, ntabwo ari Imana umuremyi. Umurimo wa Data nkuko Yesu bivuga wari umurimo wo gucungura abantu. Kandi Kristo ati, uwo murimo nawuhawe kugira ngo nsohoze. Kandi Yesu yarawusohoje koko. Yarasohoje.
ndetse abwira Yohana kunyanja kuri Yorodani agiye kubatizwa umusanze kumubatize Yohana ati ariko nijye wakagombye kugusanga kugira ngo mbatize none ni wowe uje Yesu namubwiye ngo emere ubikore kugira ngo dusoze gukiranuka kose yego gukiranuka kose kwasohojwe na Kristo Yohana nako Kristo rero hano ngaha atangiye kubabwira ati ariko mfite ibimpamya biruta ibya Yohana kuko imirimo data yampaye ngo nyisohoze iyo mirimo nkora ariyo impamya ubwayo yuko data ari we wantumye 27:37 kandi data wantumye nawe yahamije ibyanjye ubwe nimwigeze kumva ijwi rye haba no kubona ishusho ye ndetse nimufite n'ijambo rye riguma muri mwe kuko uwo yatumye mutamwizeye uwatumwe n'Imana ni Kristo ndetse Kristo we agiye gusubira mu ijuru mu buryo buri fizike kuko genemera yuko Kristo yaragiye Kristo ahoraho Kristo ni ishusho y'Imana itagaragara igaragarira muri twebwe mu buryo bw'umwuka wera Kristo yarivugira avuga ngo dore ni kumwe namwe kugeza iminsi kugeza imperuka ni ukuvuga ngo Kristo abana natwe mu buryo bw'umwuka wera nta nahamwe ubona abigishwa nyuma ya Pentecote bongera gusenga basaba imbaraga oya nta nahamwe uzongera kubona bahagaritse umutima n'ibyari bibakikije oya umwuka wera kimara kuza kandi uwo nguwo ni Kristo nyamara uwo nguwo nyine Yesu yaravuze ngo ntabwo bishoboka ko abisi bamubuhabwa ntabwo bishoboka ko abisi bamubona uwo nguwo umwuka wera Kristo yahawe bose ariko abamwemeye nibo bahabwa umwuka wera abamwizeye abizeye Yesu Kristo nibo bahabwa umwuka wera abizeye Yesu Kristo nibo bakizwa ibyaha abizeye Yesu Kristo nibo bera n'abaziranenge nibo batambyi b'ubwami bw'Imana nibo Kristo abwira ngo nk'uko data yantumye nanjye ndabatumye ntabwo batumwa n'abandi ntabwo uzasanga intumwa za Yesu ntaho usanga zarahindukiye nazo ngo zishaka izindi ntumwa ku buryo ushobora gusanga hari intumwa za Pawulo hari intumwa za Petero no oya nyamara abenshi uyu munsi nanone ni intumwa z'abantu bagenzi babo ni intumwa z'amadini ya ni intumwa z'imyemerere n'imyumvire n'imyizerere y'abantu runaka bari bakabyitirira Imana ariko uwatumwe n'Imana ni Kristo Kristo nawe arangije umurimo wose yatumwe amaze gusohoza byose abwira abigishwa arabwira ngo nk'uko data yantumye nanjye ndabatumye yabatumye ikirere Kristo we yarafite mission cyangwa se yarafite misiyo yo gukiza umuntu yabwiye Zakayo aramubwira ngo umwana w'umuntu yazanywe no gushaka no gukiza icyari cyazimiye arangije aravuga ngo mwese abamushye n'abari mbere nimuze musange ndabaruhuka uwo ni Kristo kandi Kristo niwe utanga ubugingo icyo ngicyo rero yaragikoze yabwiye Nikodemo mu gice cya gatatu cya Yohana aramubwira ngo umwe ngo n'Imana iko hagati y'ijuru n'isi nzireherezaho amahanga yo yose Kristo yaraje aradukiza amaze kudukiza rero abigishwa be icyo yabatumye ni iki icyo yababwiye kuvuga mu isi ni iki ni ubutumwa bwiza ni iki ubutumwa bwiza ni ukubwira abantu bose ko Kristo ari we wenyine ukiza ibyaha ni ukuvuga Yesu ukiza ibyaha ni ukubwira abantu bose ni ukubwira isi yose ko Imana yiyunze n'abanyabyaha muri Kristo Yesu kandi abanyabyaha bangana iki bose ni ukubwira isi yose abatuye isi yose
ko Imana nta kindi kintu dutegerejeho, nta kindi kintu ikeneye ku munyabyaha uretse kwizera Yesu Kristo gusa, kwizera igitambo cya Kristo gusa. Zira nyigisho zindi ziri ku ruhande abantu bazakavuga ko batumwe n'Imana, nyamara bakazakavuga bati nyamuneka ari mureke kurya ibi, nimureke kunywa ibi, nimureke kwambara ibi, nimureke gusengera aha, nimureke kugira gutya na gutya na gutya. Ntabwo ari inyigisho, ntabwo ari bwo butumwa Kristo yahaye abigishwa be. Hoya, hoya rwose. Ni ukuvuga ngo abigishwa ba Yesu, Yesu yabahaye ubutumwa bujya bubwira abantu yuko byose byarangiriye muri Kristo Yesu. Mu yandi magambo, ko Kristo yarangije umurimo we neza, ko yacunguye umuntu. Inyoko muntu yose yabonye agakiza muri Kristo Yesu. Ko inyoko muntu yose ifite agakiza muri Kristo Yesu. Ariko kugira ngo bibi byawe, bibi byanjye, bisaba kubyizera. Ni ukubyizera. Ntabwo ari ukubikorera, ntabwo ari ukubihirimbanira, ntabwo ari ukubirwanira shwi. Yewe, na biriya byo na ziriya ntambara zo kurwana n'ibyaha n'ibiki byose, ntabwo biri mu butumwa bwiza. Iyo wizeye Yesu Kristo, icyaha kiba gipfuye muri wowe. Iyo wizeye Yesu Kristo, Kristo araza agatura muri wowe, yica kamere rero. Ntabwo Kristo yaturana na kamere. Iyo ageze muri wowe, yica kamere. Iyo umwuka wera ari muri wowe, kamera irapfa. Ukaburazutse kandi by'iteka ryose ntagongera gupfa. Uzasinzira rwa bya bitotsi abantu bose basinzira. Abantu bose b'abanyabyaha baba bakiranutse baba bakera gute? Baba basenga baba badasenga, nta n'umwe udapfa. Nta n'umwe ufite imyaka 500 ku isi, nta n'umwe ufite 200. Hoya, muri iki gihe cyacu rwose nta gitangaza cy'uko nta n'umwe ufite ry'itanu. Hanuma uko wakwitwara kose, ufite itariki wavutseho, ufite n'itariki uzapfaho. Ubwo ni umuntu w'umubiri, ubwo ngo nta n'ubwo azuka. Ariko Kristo yabwiye Marita aramubwira ngo nigiye kuzuka, unyizera naho yaba arapfuye azongera abeho, kandi unyizera ukiriho ntabwo azapfa iteka ryose. None abiyita abakozi b'Imana, abiyita abakozi b'Imana, ijambo ritaba muri Bibiliya, birirwa bigisha umuzuko nko ku munsi w'imperuka, umuzuko w'abapfuye ku munsi w'imperuka. Uriya muzuko ntabwo ari biblike, ntabwo muri Bibiliya. Kristo yabwiye Marita, Marita nawe yari afite imyizerere nk'iyo ngiyo yo kuvuga ngo umuzuko, yabwiye Yesu aramubwira ngo azazuka ku munsi w'imperuka, avuga musaza we. Yesu aramubwira ati Marita, nyizera, nijye kuzuka. Iyo wakire Kristo ubuzutse, ntabwo wirirwa uririmba uriya muzuko. Oya, ntabwo ugitegereje uriya muzuko w'abapfuye. Oya, uriya muzuko nta hantu hamwe uba muri Bibiliya. Muzawushake mu abandi bwo bawigisha, abandi bawizereramo. Bazashake umurongo umwe nibura uvuga ibyawo wavuzwe na Yesu. Yesu ntahagaragaza uriya muzuko ku munsi w'imperuka. Hoya, ahubwo Yesu Kristo iyo umwakiriye ukamwizera ubuzutse, ubuzutse mu bapfuye uhindutse muzima, uvuye mu bwami bwa Satani ujye mu bwami bw'Imana, ubuvuye mu kuramya Satani ugiye kuramya Imana, ubuzima bwawe bwose buhinduka kuramya Imana. Twikomereze nasije turiho. Yohana nyine 5 ku murongo wa 39 niho twa tugeze hari, arababwira ati ku murongo wa 38 ngo ndetse ntimufite ijambo rye riguma muri mwe, kuko uwo yatumye mutamwizeye. Ntabwo ijambo ry'Imana rishobora kuguma muri mwe, kandi Yesu aravuze ngo ijambo ryanjye niriguma muri mwe. Sibyo, musaba icyo mushaka cyose. Rero abatizera ntabwo ijambo rya Kristo rishobora kuguma muri bo. Kandi ijambo rya Kristo ni iki? Ntabwo ari izi nyuguti zo muri Bibiliya, ntabwo ari amagambo ya Bibiliya. Kristo Bibiliya iravuga ngo Yesu yaravuze ubwe, aravuga ngo amagambo mbabwira nibwo bugingo.
Ubugingo bwa Kristo rero ni ryo jambo rya Kristo. Rero iryo jambo rya Kristo cyangwa se ubugingo bwa Kristo ntago ntibushobora kuba mu munyabyaha. Ntibishoboka. Ntibishoboka ntago bishoboka ko ijambo rya Kristo cyangwa ubugingo bwa Kristo buturana na kamere ikora icyaha. Oya. Arangije 39:9 aravuga ati murondora mu byanditswe kuko mwibwira ko muri byo arimo mufite ubugingo buhoraho nkuko benshi babizi abenshi bazi yuko ngo ubugingo buhoraho buri muri ibi ngibi byanditswe buri muri aya magambo yanditswe buri muri Bibiliya ugasanga abantu baravuga bati mujye musoma cyane Bibiliya mujye muhora musoma Bibiliya cyane mujye musenga cyane mujye nyamara biriya byose ni ukubarindagiza kuko ntabwo ari ntahuriye na Bibiliya. Bibiliya ubwayo ikivuga si icyo ngicyo. Ahangaha arababwira ati arimo arabwira abanyedini arababwira ati murondora mu byanditswe kuko muzi ko kuko muri byo ari kuko mwibwira ko muri byo arimo mufite ubugingo buhoraho kandi ari byo bimpamya bo bibaza yuko bibaza cyangwa se ni umuntu none abanyedini bibaza yuko bibira ari ihamya Yesu oya bibaza yuko ngo ibyanditswe ari byo bihamya Yesu ibyo afite mu bugingo buhoraho ariho ni amagambo y'ubugingo ako magambo y'ubugingo ntabwo ari muri Bibiliya amagambo y'ubugingo ari muri Kristo wibuke Petero abantu bigeze gushira kuri Yesu bamaze bose barigenda barigendera Yesu arabareba areba abigishwa be ahubwo ati namwe se munashaka kwigendera Petero agira ihishurirwa n'ubundi nk'uko yigeze kugira akaba ari wenyine usobanukirwa ko Kristo Yesu ari Kristo buriya Yesu amadini yose yigisha Yesu wigishwa n'abita abakozi b'Imana b'uyu munsi Yesu uvugwa n'abahanuzi b'uyu munsi bandi birwa bakora babatubura ngo arimo arakora ibitangaza igitangaza birivuga ni Yesu gusa cyo gitangaza ibindi byose ni ibintu bisanzwe ni ibintu n'abadayimoni bakora yego rero igihe kimwe nyine arahishurirwa arababaza ati yaramaje nyine arababaza ati abantu bavuga ko ndinde bati ni kanaka ni kanaka bavuga abantu beza gusa Yesu ntabwo ari muntu mwiza gusa ukwiriye kurenga aho ngaho ukarenga kuri Yesu ukora ibitangaza ukarenga kuri Yesu ukora nk'ibyo Eliya yakoze ukarenga kuri Yesu ukora wagenze hejuru y'amazi cyangwa utanga urubyaro utanga ibiki byose ugasobanukirwa yuko Yesu ari Kristo iryo ni hishurirwa turuka mu ijuru iyo bitari ibyo ngibyo birwa wigishiriza Yesu ukora ibitangaza gukomezwa kuri byaha kandi Bibiliya ivuga yero ikivuga ngo uwabyawe n'Imana ntakora ibyaha ukora ibyaha wese ni uwa Satani ntabwo yigeze kumumenya ntabwo yigeze kumenya Imana ntabwo yigeze kumenya Kristo Petero rero aho ngaho niwe wenyine wahishuriwe ababashije ati mwebwe ko abandi bavuga gutyo mwebwe bose baraceceka Petero ati uri Kristo w'Imana Yesu nibwo yamubwiye ati ibyo ngibyo si nyamara amaraso bikubwiye ntabwo ushobora kubisobanukirwa mu masengesho ntushobora kubisobanukirwa kubera ko wasomye Bibiliya cyane ntushobora gusobanukirwa ko Yesu ari Kristo kubera ko wize teolojiya cyangwa ibiki hoya ntabwo ushobora gusobanukirwa ko Yesu ari Kristo kubera ubwishi bw'ibyumba ujyamo hoya nihishurirwa turuka mu ijuru ahandi rero ha kabiri Yesu nyine abantu bose bamushizeho arabareba ababwira ati namwe murashaka kwigendera Petero arongera ati twakuvaho tukajya he kwari ufite amagambo y'ubugingo Yesu ntabwo yakoreshaga Bibiliya abirwa babwira yuko zino nyuguti zanditse muri Bibiliya ariho harimo ubugingo Yesu arimo arababwira ahangaha ku murongo wa 39 arababwira ngo murondora mu byanditswe kuko mwibwira ko muri byo arimo mufite ubugingo buhoraho kandi ari byo bimpamya niko bibwiraga ariko bari baribeshye ikigaragaza ko bari baribeshye n'umurongo wa 40 ngo nyamara mwanze kuza aho ndi ngo mbahwe ubugingo ubugingo buri muri Kristo ubugingo butangwa na Kristo ntabwo ubugingo buri muri Bibiliya ntabwo ubugingo buri mu zizi nyuguti
Ese Pawulo we hari aho yahishuriwe aravuga ngo mu nyuguti nta bugingo bubamo inyuguti ziricisha. Sije turiho iravuga ngo guhumurizwa na Yesu. Yesu yahumurije abantu kenshi muri Bibiliya. Iyo uhuye na Yesu icyambera kukorera araguhumuriza. Araguhumuriza. Ntabwo guhabura. Ntabwo gutera ubwoba. Ntabwo kwereka yuko urugamba rukomeye. Ntabwo kubwira yuko ugiye mu ntambara utangiye intambara utangiye urugamba. Oya. Araguhumuriza. Araguhumuriza nk'uko nyine yabikoraga kera. Uko yari niko ari niko azahora. Rero ku murongo twasubiye muri Luka igice cya 12 aravuga ati ku murongo wa mbere nyine ati mubanze mwirinde umusemburo w'abafarisayo niwo buryarya. Harahandi yababwiye ngo nizo nyigisho zabo kubera yuko ibyo bavuga bitandukanye n'ibyo bakora. Abanyedini yarimo kuburira abigishwa be. Murongo wa kabiri ngo kuko ari nta cyatwikiriwe kitazatwikururwa cyangwa icyahishwe kitazamenyekana. Nuko ibyo mwavugiye mu mwijima byose bizumvikanira mu mucyo. Nicyo mwongoreraniye mu mazu imbere kizavugirwa hejuru yayo. Ababwiye yuko ubwo buryarya nyine uburyarya se ni iki nyine. Ubwo buryarya bw'abanyamadini bw'abanyedini bw'abiyita abahanuzi uyu munsi wa none abiyita abakozi b'Imana bakabirisha ugasanga barimo barakenesha abantu barimo barigwizaho imitungo y'abakene bababeshya yuko ngo barimo umurimo w'Imana kandi birivuga ko umurimo w'Imana ari ukwizera uwo yatumye Yesu ariko yivugiye. Hanyuma abandi bakaba barihimbiye imirimo, sibyo? Bakaba batuma abantu batarimo gutera imbere, bagatuma abantu bahera mu bujiji, bagahera mu byaha, bagahera mu bintu bidasobanutse hahandi, baza bakababwira yuko ngo bashobora gutanga ituro, bagomba gutura Imana, iyo Mana iturwa ntabwo tuyizi. Ntabwo ari ya Bibiliya. Iyo Mana iturwa amaturo. Iyo Mana ituro ihabwa kimwe mu icumi. Iyo Mana ikorerwa. Ubwami bukorerwa. Ntabwo tubuzi. Abamenye Imana ntabwo tubuzi. Tuzi neza yuko Kristo wenyine ari utwinjiza ubwami bw'Imana. Kandi Kristo ntacyo twaka. Nta na kimwe. Nta na kimwe. Iyo tumwemereye aratwinjiza. Rero ahangaha ku murongo wa kane aravuga ngo kandi ndababwira mwebwe inshuti zanjye nti urumva mwebwe inshuti zanjye inshuti ze n'abamwizeye nyine n'abigishwa be nabemeye kuba abigishwa be n'abamukurikira aho ajya hose. Niko mu byahisho bavuga ngo abakurikira umwana w'intama aho ajya hose nibo bataramya Satani. Nibo badashyizweho ikimenyetso cy'inyamaswa. Aricyo mu 336. Ariko abantu barabigoretse. Abita abakozi b'Imana barabigoretse. Babishakira izindi nyito. Abantu bareba na yingwe. Umwareba undi akamubonamo 336. Ariko abakurikira Kristo barabizi neza yuko ikimenyetso cy'abana b'Imana n'amaraso ye, n'amaraso ya Kristo. Nta kindi kimenyetso cyera cyirabura. Amaraso ya Kristo, amaraso y'intama yashushanyaga n'ubundi Kristo niyo yarokoye Abisirayeli muri Egiputa. Niyo yarokoye abantu kuva kera. Umuntu wese wakoraga icyaha atakitumye, atakigambiriye mu yandi magambo, amaraso yaramukizaga. Ariko yashushanyaga amaraso ya Kristo. Ariko umuntu wese
ukora ibyaha nkana nta kindi gitambo ntabwo gusaba imbabazi kurizwa ngo n'ibyaha byawe warakoze ibintu neza neza ubizi wica rugapanga gukora ibyaha ubizi ko ari ibyaha uzi kizi cyari cyo biravuga ngo uzi gukora neza ntabikore mubera icyaha zira nyigisho zindi ziza kukubwira yuko hari ibyo wakora ngo Imana ikakwemera ni iz'abadayimoni barimo barakushuka barakubeshya barakubeshya niba waranze kwizera Yesu Kristo ukishingikiriza ku mirimo ukaba hari ibintu ukora ukaba uzi ko ngo kuko usengera mu idini runaka kubera yuko utarya ibi kubera kutanywa ibi kubera ko umeze gutwa kundi kose bakubwiye ntago biriya bishobora gutuma uhagarara imbere y'Imana uciriwe witeka kuko wanze kwizera Yesu Kristo gusa nta kindi rero umurongo wa kane nyine ngo kandi ndababwira mwese nshuti zanjye nti ntimugatinye abica umubiri hanyuma ntibagire ikindi babatwara ni ukudatinya abantu abanditsi n'abafarisayo izo ndyarya abanyedini uko yakwikoza mu kirere kose akakubwira ko ari muntu akuvume Imana ivumana ntabwo tuyizi ntabwo iri biblike akakubwira yuko ngo ari gusabira umuvumo akakubwira yuko ngo nudakora ibyo ashaka ngo Imana ngo iri buguca ukuboko iri bukumugazi iri bukujya iriya biriya ni ibigirwamana bikora biriya biriya ni ibigirwamana ntabwo ari Imana umuremyi rero Yesu ahumuriza abantu ababwira ati ntimugatinye abashobora kwica umubiri ariko ntibice ntibashobore kwica ubugingo ntibagire ikindi babatwara ahubwo ntimugatinya bica umubiri hanyuma ntibagire ikindi babatwara urumva bashobora kwica umubiri ushobora gupfa ariko umuntu w'Imana akomeza akabaho muri iri somo sinzi niba bitumvikanamo babandi birwa bigisha iby'umuzuko wo ku munsi w'imperuka hoya Yesu ati bashobora kwica umubiri birashoboka ariko ntibagire gute ntibagire ikindi kintu babatwara mu yandi magambo umubiri wawica ariko umuntu w'Imana ntabwo yakwicwa n'umuntu nta muntu wakwica umuntu w'Imana ndavuga umuntu w'Imana umuntu w'umwuka aho Kristo atuye ishusho y'Imana nta muntu wayica abantu rero barabyitiranya icyo abantu bashobora kwica n'umubiri ariko ntabwo ushobora kwica umuntu w'Imana bishoboka ku murongo wa gatanu akavuga ngo ahubwo ndabereka uwo mukwiriye gutinya mutinye umara kwica umuntu agashobora kumujugunya muri gehenomu ni koko ndababwira abari we mutinya ahantu turahatinda gato dushaka tumara umwanya muto uyu nguyu Yesu avuga ninde mpamya yuko 99% by'abantu basenga uyu murongo bazi yuko Yesu avugaga Imana uyu nguyu ngo wica umubiri warangiza akarimbura n'ubugingo mbese ngo ni Imana inyigisho nyinshi z'abita abakozi b'Imana zigaragaza yuko Imana ari izarimbura abantu zigaragaza yuko abantu bakwiriye gutinya Imana zigaragaza ko Imana itari ubwoba Imana ari ikwiriye gutinywa kubera ko ngo batarayitinye ngo bataragize gute ngo ku munsi w'imperuka izabarimbura ariko ntabwo Imana ari umurimbuzi Imana ni umubyeyi Imana ni umuremyi Imana niyo soko y'umunezero wose Imana niyo soko y'ubuzima ntashobora guhindukira rero ngo ihinduke umwicanyi nk'uko abita abakozi b'Imana babivuga iriya Mana baba bavuga ni Satani iriya Mana izarimbura abantu iriya Mana itwika abantu iriya Mana igira umushinga imeze kuriya iriya Mana ikenesha abantu
iriya mana ikorera ibibi byose abantu ngo banze kuyumvira kuki ntacyo yakoreye satani ko tubona mu itangiriro ko ntacyo yigeze ikorera Adamu na Eva Adamu na Eva bakimara kuyisuzugura n'ubundi yabagiriye impuhwe ibaremera umwambaro w'uruhu irawubambika bakuramo ibicocero iyo niyo mana nzi niyo mana Bibiliya ivuga niyo mana nyirijuru niyo mana umuremyi w'ibiboneka n'ibitaboneka iriya mana yindi bavuga ko izatwika abantu bavuga yuko iyo wanze kuyikorera guca amaguru bavuga ko iyo wanze kuyumvira igukorera ibiki n'ibiki byandi byose ariko bavuga ashaka gusubiramo iriya ntabwo ari imana umuremyi iriya ni satani niyo ihora yitugatuga niyo yinjira n'imbaraga niyo yayindi ntiyayindi ni satani nyine n'icyaha ntabwo satani n'icyaha ntabwo bitandukanya kandi icyaha ubundi icyaha nicyo kizana urupfu abantu bazarimbuka kubera ko bomatanye n'icyaha kubera ko bemeye bahisemo gukomeza kugundira icyaha aho kugundira Kristo iyo ugundiriye Kristo ubutandukanye n'urupfu ubugundiriye kuzuka ubugundiriye ubugingo abafite ubwoba bwo kuzarimbuka nuko bakigundiriye ibyaha nyine nari mvuze ngo uwo ngowo gutinywa ni wa wundi ni satani ni icyaha ni urupfu ni rwa rundi ni wa wundi Imana yabwiraga Kayini ntabwo Imana yigeze itera ubwoba Adamu na Eva bakimara gukora icyaha ntabwo tuyibona ibatera ubwoba tuyibona mu mvugo nziza ibabwira ibyo izakora ibabwira ibizakurikiraho hanyuma ku murongo wa 21 igice cya gatatu ngo Uwiteka Imana iremera Adamu n'umugore we imyambaro y'impu irayibambika bakimara gucumura ariko inyigisho z'abita abakozi b'Imana uyu munsi wa none bagaragaza Imana ngo nutayikorera nutagira gutya nukomeza kugira gutya ngo Imana izagutwika ntabwo iyo ngiyo ari Imana ntabwo iyo yaremye ni Imana ikigirwamana ni Imana mpimbano barimo kuvuga Satani shebuja barimo kuvuga wa wundi shebuja barimo kuvuga inyigisho z'abadayimoni hano mu gice cya kane Imana yabwiye Kayini ntubwire iti ku murongo wa gatandatu ngo Uwiteka abaza Kayini ati ni iki kikurakaje kandi ni iki gitumye ugaragaza umubabaro nukora ibyiza ntuzemerwa ariko nudakora ibyiza ibyaha byitugatugira ku rugi kandi ni wowe byifuza ariko ukwiriye kubitegeka Kayini yananiwe kubitegeka Satani nuko nguko niwe ugutugarika niwe ukubwira ngo gira gutya gira gutya gira gutya gira gutya urumva gira gutyo kugira ngo uzagere kuri ibi gira gutya kugira ngo ukore ibi ugere aha n'aha kugeza aho akubeshya yuko akubwira ngo kora ibi ngibi kugira ngo uzajye mu ijuru inyigisho yose ivuga ibwira abantu gukora ibintu runaka kwitwara ukuntu runaka gusenga mu buryo runaka kubaho uburyo runaka kugira ngo abantu bazajye mu ijuru bishingiye kuri icyo ni inyigisho ya Kirisitu abantu binjira mu bwami bw'Imana kubwo kwizera Kristo iyo wizeye Yesu Kristo akwinjiza mu bwami bw'Imana iyo wizeye Yesu Kristo akwinjiza mu bwami bw'Imana ndavuze ngo akwinjiza kuko yari yaravuga ngo uhere ku gihe cya Yohana Umubatiza ubwami bw'Imana buratwaranirwa kandi ntwarane zibugishamo imbaraga zibujyamo ntabwo zizabujyamo zibujyamo iyo wizeye Yesu Kristo uba winjiye mu bwami bw'Imana ubuzutse
biriya bakubwira ngo nukora gutya ngo nukira gutya ngo nugira gutya biriya nigisho z'abadayimoni nigisho z'abadayimoni ziri twabonye muri mu rwambe rwa Petero rwa Timoteyo igice cya kane ariko umwuka avuga yeruye ati mu bihe bizaza bamwe bazagwa bave mu byizerwa bite ku myuka iyobya n'inyigisho z'abadayimoni bayobejwe n'uburyarya bw'abigisha b'abanyabinyoma bafite inkovu z'ibyaha mu mitima yabo nk'iz'ubushye babuza kurongorana baziriza ibyo kurya Imana yaremye kugira ngo abizera bakamenya ukuri babirye bashima ziriya nyigisho zibuza abantu ibyo kurya kuziriza ibyo kurongorana ibintu by'umubiri n'ibiki n'ibice byose bakakubwira ngo nuramuka utakoze biriya ngo ntabwo uzajya mu ijuru warangiza ugashishikara nawe ukajya muri ibyo ngibyo ukaba ari byo uko ubamo ukabura gukora ibiguteza imbere ukabura guharanira gushaka ibyo kurya biva mu cyuya cyawe ugatangira ukaza usenga Imana ngo iguhe ibyo kurya ngo muri murimo wayo sibyo ugasanga bamwe bataye akazi bamwe baretse ubuzima bwabo bamwe batandukanye n'imiryango yabo bamwe babuze byose bya hano mu isi kubera inyigisho zipfuye kwizera Yesu nta kintu na kimwe nta kondisiyo nimwe z'inyigisho zose zishyiraho kondisiyo n'inyigisho z'abadayimoni n'inyigisho z'abadayimoni rero Yesu nigarukiye ku byo arimo kuvuga aravuga kutatinya umuntu ahubwo dukwiriye gutinya Satani n'icyaha ntabwo gutinya Imana abatinya Imana abatinya Imana byari byo kuvuga ngo abantu guhindura imishyitsi imbere y'Imana ngo Imana iteye ubwoba Bibiliya iravuga ngo mwegere intebe y'ubuntu mudatinya abakizwa n'ubuntu abegerezwa Imana n'ubuntu bw'Imana abafite agakiza gashingiye ku buntu ntabwo batinya Imana bubaha Imana bahora baramya Imana ubuzima bwabo bwose buhinduka kuramya Imana nk'uko Bainoki bari bameze nk'uko Eliya bari bameze mu gihe cyabo urumva ntabwo baterwa ubwoba n'abantu hanyuma ubuzima bwawe bwose bubaye gutyo ubundi sare ikindi uba ukifuza ku Mana nta na kimwe ku Imana baguhaye byose uba mu isi utuje icyo ndimo kuvuga ni uko dukwiriye gutinya icyaha na Satani kuko nibo barimbuzi Satani we murimbuzi ariko inyigisho nyinshi z'abita abakozi b'Imana abanyedini babandi ngo Yesu nyine avuga ati uburyarya bwabo ibyo bavuga bitandukanye n'ibyo bakora abo ngabo ni babandi begerezwa Imana n'amategeko n'imirimo itegetswe n'amategeko abegerezwa Imana n'amategeko ni abanyabwoba bahora mu bwoba kuko amategeko ahabwa abanyabyaha kandi abanyabyaha nta mahoro bagomba kugira iteka ryose ni iteka ryaciwe n'Imana ubwayo yavuga ngo nta ndirahiye nta mahoro umunyabyaha ni ko Uwiteka avuga ariko Yesu araduhumuriza iyo uhuye nawe akubwira ngo witinya ibiteye ubwoba birahari ariko ntukwiriye kubitinya abantu ntabwo bagitinya ibyaha abantu ntabwo bagitinya kubeshya no kugira gute bakoresheje Bibiliya abantu ntabwo bagitinya kwirwa basesporoka abantu bakina za filime zivuga Yesu bakirisha izina ry'Imana mu bintu bitafite umumaro mu bintu byo kugira ngo bibonere amaramuko n'indonke runaka ahubwo bagahindukira bakavuga ngo dutinya Imana ntabwo Imana iteye ubwoba
Imana ihinduka iteye ubwoba ku batayibana nayo, ku batari kumwe nayo. Imana ihinduka iteye ubwoba ku batari abana bayo, ku bazarimbuka. Imana iteye ubwoba ni ku bazarimbuka, ariko si Imana izabarimbura. Bazarimburwa n'ibyaha byabo, bazarimburwa na Satani, bazarimburwa n'uko banze kwizera. Mureke guhera uyu munsi dusobanukirwe neza ko dukwiriye gutinya Satani n'icyaha gusa. Tudakwiriye gutinya abantu, tudakwiriye gutinya Imana, tudakwiriye kugira ikindi kintu icyo ari cyo cyose dutinya, kubwo kwizera Yesu Kristo. Ubuntu n'imbabazi z'Imana bikomeze bibane natwe, kandi dukomeze dusobanukirwe n'ubushake bwayo mu izina rya Yesu Kristo. Amen.